Reka nongere ngo hikaze mukunzi wa Davis Entertainment nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza aho babuherereye hose aho mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo turagaratsa namakuru yacu namakuru y'imyidagaduro tugenda atubagezaho buruko bukeye nuko bwije tugira ngo bumenye uko bihagaze muri iki gisata akimyidagaduro mu makuru yacu uyu munsi rero ndaza kukubwira indirimbo 10 zakunzwe cyane muri uyu mwaka dusoje w'ibihumbi 2023 ku rubuga rwa YouTube ndetse muri aya makuru ndaza kukubwira ko Dabijou wavuzwe mu rukundo na Harmonize agaha Yago asaga miliyoni yashyize hanze indirimbo yise Jamais ndetse muri aya makuru ndaza kukubwira ko umuhanzi wamenyekanye nka Kadibi ari mu nzira zo kuyunga n'umugabo we Offset baherutse gutandukana amakuru arambuye rero ni mukanya agato cyane nkuko nabimaze kubikubwira rero ngiye kubanza ko kugezaho indirimbo 10 isakunzwe muri uyu mwaka hagaragaramo rero indirimbo ebyiri z'umuhanzi Diamond Platinums ndetse akaba ari nawe wenyine muhanzi ukomoka muri Afrika y'Iburasirazuba wabashije kugira indirimbo muri izi ndirimbo 10 nyine zarebwe cyane ku rubuga rwa YouTube muri zo rero harimo umuhanzi Irbiancha ku ndirimbo yise People imaze kurebwa na miliyoni 239 ku mwanya wa kabiri hari Spyro indirimbo ni Who is your guy yarafatanyije na Tiwa Savage indirimbo rero ikaba imaze kurebwa na miliyoni 113 ku mwanya wa gatatu hari Tyra ku ndirimbo yise Water iyi ndirimbo rero ikaba imaze kurebwa na miliyoni 89 ku mwanya wa kane hari Davido ku ndirimbo yise Anavariable yarafatanyije na Musa Case iyi ndirimbo rero ikaba imaze kurebwa na miliyoni 82 ku mwanya wa gatanu hari Victor Thompson ku ndirimbo yabo bise This Year iyi ndirimbo rero ikaba imaze kurebwa na miliyoni 64 ku mwanya wa gatandatu hari Rema ku ndirimbo yise Ekamo iyi ndirimbo rero ikaba imaze kurebwa na miliyoni 61 ku mwanya wa karindwi hari Juice ku ndirimbo yise Enjoy yarafatanyije na Diamond Platinums iyi ndirimbo rero ikaba imaze kurebwa na miliyoni 59 ku mwanya wa munani hari Banana Boy ku ndirimbo yise Carbon Person iyi ndirimbo rero ikaba yararebwa na miliyoni 54 ku mwanya wa 9 hari Diamond Platinums na none ku ndirimbo yise Yatapita iyi ndirimbo rero ikaba imaze kurebwa na miliyoni 43 ku mwanya wa 10 hari Ira Star ku ndirimbo yise Stability imaze kurebwa na miliyoni 41 nkuko rena bikubwiye rero reka makuru yacu tuyakomereze kuri Dabijou aho yamaze kuba nyine yashyira hanze indirimbo yise Jamais iyi ndirimbo rero yuyu mukobwa w'ikizungerezi gikurura abatari bake ku mbuga nkoranyambaga yatunganirijwe mu buryo bw'amajwi na Bob Pro mu gihe amashusho yayo yakozwe na John Eratz umaze gushinga imizi uheruka no gukora ni Forever indirimbo nshya ya The Ben izina rero Dabijou rikaba atererishya mu myidagaduro nyarwanda kuko inkuru zagiye zimugarukaho ari nyinshi yaba imbere mu gihugu no hanze yacyo inkuru rero yamamaye mu bihe bya vuba ni y'urukundo rwe na Harmonize hari nyuma yuko uyu muhanzi w'umunyatanzania atandukanye na Frida Kajara ubwa mbere rero yaravuzwe mu rukundo n'umuhanzi kuko no mu myaka ibiri yabanje yagarutsweho mu rukundo na Nizo Kapos urimo bahoze bagize itsinda rya Urban Boys ryabiciye bigacika mu muziki nyarwanda mu bihe bya vuba kandi aheruka akugaragara mu mashusho y'indirimbo ya Yago yise Swing mu kiganiro rero Yago aheruka akugirana n'itangazamakuru hari mu ijoro ryo kuwa 22 Ukuboza 2023 ubwo yamurikaga umuzingo we wa mbere yatangaje ko Dabijou ari inshuti ye ibirenze ibyo rero uyu umukobwa ni umuntu w'umutima mwiza kuko yamushigikiye mu rugendo rwe rw'umuziki amuha arenga miliyoni yakoresheje indirimbo se Swing akemera no kujya mu mashusho yayo nta kiguzi nkuko
Ninabikubwiye na none reka amakuru yacu tuyakomereze kuri KDB mu nzira no kwiyunga n'umugabo we Offset baherutse no kutandukana umuraperi kazi rero KDB wasoje umwaka w'ihumbi 2023 yaramaze iminsi mike atandukanye n'umugabo we Offset ubu bagiranye ibihe byiza ndetse binjirana mu mwaka mushya bari kumwe anahishura ko bari mu nzira zo kwiyunga ibyo umugabo n'umugore nta wabyishinga kuko uyu munsi si barashwana ejo bagasubirana ibi bisa nkaho rero ari byo biri kuba mu rugo rw'abaraperi babiri aribo KDB na Offset baherutse gutandukana bakababaza benshi gusa ubu birasa nkaho bongeye gusubirana nubwo batabyeruye ku itariki ya 31 ukuboza 2023 bombi ibataramiye kuri hoteli yitwa Fontainebleau yo mu mujyi wa Miami nubwo bahataramiye mu masaha atandukanye ntibyababujije ko nyuma baje guhura ndetse bakagirana ibihe byiza mu mashusho yakomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga yerekanye abaraperi bombi bafatanya kurasa umwaka bakinjirana muri 2024 bari ikumwe ibi byatumye benshi bavuga ko kubona KDB na Offset basomanura mu kabyiniro muri Miami kandi nta n'imisi ishize bavuze ko batandukanye byaba bitarigeze bibaho ahubwo ko byari ukubeshya mu rwego rwo kugira ngo uwe n'umugabo we bakomeze bavugwe abandi nabo rero banenze KDB bavuga ko ataze kwifatira imyanzuro niba yasubiranye na Offset wamucaga inyuma mu gusubiza abafana be rero batunguwe no kubona ababombi basubiranye KDB rero yakoresheje Instagram ye aha ikiganiro abayimukurikiraho IG Live ndetse avuga ko ari mu nzira zo kwiyunga na Offset mu magambo ye rero KDB yagize ati yego nibyo narangije umwaka ninjira mu wundi ndi kumwe na se w'abana banjye ati yego nibyo twaratahanye mu rugo rumwe kandi turi kumwe ubu sinshaka rero kubabwira ko twasubiranye gusa biri mu nzira turi gukemura ibibazo dufitanye kandi turi gukurikira mariage terafi itwembi KDB rero yahishuye ko ari mu nzira zo kwiyunga na Offset kandi ko bitabaje abahanga mu kunga ingo cyangwa se mariage therapy ngo babafashe uyu muhanzi kazi rero umaze imyaka 6 arushinze na Offset yakomeje agira ati dufite ubushake bwo kwiyunga ati ndizera ko bizakunda gusa na none sinababwira ko twasubiranye neza ariko maginga ya turi kumwe mu rugo ndetse twanararanye mu buriri bumwe KDB rero abitangaje nyuma yaho aherutse gusangira Noheli na Offset ibikavugwa ko baba basubiranye mu gihe rero hari abavuga ko ibyo gutandukana kwabo byaragatwiko bitari ukuri ahubwo bashakaga gukomeza kwivugirwa mu mbuga nkoranya mbaga nkureka nkubwire ngo bubanye natwe makuru yacu y'uyu munsi wakoze kubana natwe nanakubwira ngo aribwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu ushobora gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru tugenda tubagezaho buruko bukeye nuko bwije nanaboneraho nanone kongera kukwifuriza umwaka mushya w'ibihumbi 2024 uzakubere mwiza uzakubera umwaka w'amata n'ubuki uzahohoreremo n'ibyiza gusa kandi nunahuriramo n'ibibi Imana izaguha imbaraga zo gushobora kubicamo turabakunda.